Mu gitondo cyo ku itariki 7 Mata kuri benshi bari muri mujyi wa Kigali ngo ryari cura burindi gusabitewe n'uburyo abantu bo macyakanyuranye bahurizaga ku kintu kimwe cyuko umwanzi ari umututsi muka kimenye specials na Masengo Rugenge bari batuye Nyarugenge mujyi wa Kigali umunsi twese twari mungu bahize batubwira ngo nitujye abantu mbese bahame mungu be gucaracara tuhama mungu abantu batangira kutureba nabi nkawe niba ari umuturanyi wanjye ntiwongere kumvugisha niba ari umupangaye wanjye ntiwongere kunyegera nkuko hanyuma rero nibwo batangiye gushyiraho amarondo tujya kumesa amarondo twe ntitwayajyagaho basaga n'abantu badufungiye mu ngo abantu bavaga bicirwaga bavanwaga muri Saint Paul muri Saint Famille muri Sera muri Joke bazaga kubajugunya hangaha kuko niho bari bazi hari ibyobo barabanzaga bakabafungiranamo hano barangiza kubafungiranamo bakabarasiramo kuko hari harimo na traces z'amasasu noneho barangiza imibiri yabo bakayizana ahari hari ibyobo bibiri biri parallel kimwe hano ikindi cyari kiri hano ikindi cyari kiri hari icyagatatu icyagatanu cyari kirimo imbere cyari kirimo imbere hano muri imwe muri munzu nkizi ngizi nawe rero bazaga kujugunya abo bantu bakuraga hano hose ambassador Sengimana Joseph inaribonye muri politique avuga ko intego za bariyeri no gutegeka abantu kuguma mu ngo ari ibintu byari byateguwe bifite intego bariyeri zagiye hokaje mu gitondo bwo nanone itangazo byaratanzwe yuko nta uva mu rugo noneho amabariyeri rero atangira gukorwa ariko mu gitondo kare nibwo abanyapolitike bishwe barando bakava Rwanda barucogoza nibwo bishwe ndetse uretse n'abanyapolitike na rugamba nibwo bamwishe mu masaha 3 n'igice sayini ku itariki ya 7 rero ubwo mu gitondo cyane cyane bahugiye ku banyapolitike ariko nyuma ya saa 6 batangiye noneho no kujya mu baturage Inosaruti jana warokokiye mu biryogo mu gihe wa Kigali ndetse na mugenzi we muka kimenye specials bombe bemeza ko igihugu kimaze kubohorwa batangiye kugikiza cyo kubaho ndetse bemeza ko bateye intambwe biyubaka twariyubatse twabashije kushinga urugo ndabyara ubu mfite abana batatu n'umudamu abana bariga ubuzima bumeze neza ryavangurana babwiraga haryo twigeze twongera kubona twabonye igihugu cyiza cyubatse gikunze abana bacyo tukaba rero twariyubatse ku buryo bukomeye tukaba tubayeho neza ikizere cyo kubaho kirahari ndi muri leta inkunda ndi muri leta nkawe umwana wanjye mbese ntacyo mbaye icyo mbaye ni ukubura abavandimwe kandi nabo abo mfite ndabafite mfite wowe mfite n'undi ambasaderi Joseph Sengimana nawe yemeza ko icyerekezo igihugu cyafashe muri imyaka 26 ishize ariyo cyerekezo u Rwanda rwari rukeneye ngo rushobore kugera kuri iyi ntera rugezeho u Rwanda rufite ubuyobozi bufata ibyemezo ku gihe kare bugatuma u Rwanda rushobora kubona ibisubizo ibindi bihugu byinshi bitarabibona numva rero u Rwanda ruri heza nubwo ibibazo bidashobora kurangirira rimwe cyangwa cyane cyane ibibazo by'amashyambere ariko ubundi icyizere kiriho ni ku 26 u Rwanda rwibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu gihe 1994 yahitanye abasaga miliyoni imwe mu gihe cy'iminsi 100 kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali